Hello friends and family, muraho neza, mumeze neza, mumeze mute? I hope so ko mumeze neza? Yes, nanjye meze bon, meze fresh, umva ndashima Imana pe, ndashima Imana, Mana yanjye, umva nta muntu ushima Imana nkanjye, mwe bimeze gute aho ngaho? Munyandikire muri comment, mumbwire mumeze mute? So ku bantu batanzi, nitwa Sangwa Germaine. Yes, nitwa Sangwa Germaine, tugiye kujya tubana kuri Sangwa TV show. So, uno munsi tugiye kuvuga ku nkuru ya Keza. First of all, guys, please do subscribe, share, comment, ukande no kuri kariya kantu k'akazogera. Mujye mubona notification buri munsi. I love you, I love you. Let's start. Inkuru ya Keza. Dutangirire inkuru yacu mu kigo cy'amashuri giherereye i Gicumbi, aho bita Ibyumba. Turatangirana n'abana babiri, Keza na Gasaro. Bigaga mu kigo cy'abihaye Imana. Bari abana b'inshuti, bari abana badashobora gusigana, bari abana bahorana umunsi ku wundi, mbese bari abana b'icyitegererezo pe. Umunsi umwe hari mu gitondo, Gasaro yarabyutse, abyutsa Keza. Aramubwira ati good morning Keza, good morning Gasa, please wake up. Urabizi ko dufite exam afternoon, please byuka tugende tujye kwiga tutazatsindwa. Ubwo Keza yaricuye yicara ku gitanda arasenga. Always Keza yasengaga asaba Imana ngo izamuhe kugira ubuzima bwiza, izamuhe kumvikana, mbese yasabaga buri kimwe cyose. Ubwo Keza yarabyutse na Gasaro baritunganya bajya mu ishuri. Ubwo bageze mu ishuri basuhuza abanyeshuri bagenzi babo mu gitondo barabikiriza. Gusa hari umuhungu biganaga witwaga Peter. Peter arabaramutsa arababwira ati Keza bite? Na Gasaro umeze neza? Ngo yego ngo tumeze neza sha, ngo wese umeze ute? Ati meze neza cyane. Peter arebye Keza abona ntago ameze neza. Aramubaza ati Keza umeze gute? Keza amubwira ati meze neza nta kibazo. Ngo ko mbona utishimye byagenze gute? Keza wabonaga koko mu maso ye nta byishimo afite, ubona utazi uburyo ameze. Ni bimwe bajya bavuga ngo umuntu abyukira ibumoso cyangwa akabyuka atiyumva neza. Niko Keza yari abyutse. Yabyutse ubona ko ntago ari muri mood yo kuba yakwishima uwo munsi. Ubwo binjiye mu ishuri bariga pe, ubona ko nta kibazo gihari, ariko ubona ko Keza ntago yishimye muri we. Haciyeho akanya, Keza baramuhamagaye bamuhamagara muri discipline, baramubwira ati hari umuntu umushaka. Gasaro ahita abaza Keza wakoze ibiki kuki bagutumije muri discipline? Keza aramubwira mu ijwi rituje ngo nta kibazo nakoze, nta kibazo gihari Gasa, wingiraho ikibazo. Gasa aramubwira ati Keza wakoze iki ku buryo baguhamagara? Keza aramubwira ati nta kibazo mfite Gaso, trust me, njye nta kibazo na kimwe mfitanye n'ubuyobozi. Ubwo Keza yarahagurutse ajya kwitaba muri discipline, agezeyo asuhuza abavandimwe be. Iyo mvuze abavandimwe ni abanyeshuri bagenzi be yari ahasanze. Arabasuhuza, asuhuza n'umuyobozi wabo w'ishuri. Aramubwira ati Keza waramutse neza profe, umeze neza? Ati meze neza cyane. Mama wawe rero yaraje kukureba, mugende muvuganeho gatoya. Ubwo Keza byaramucanze aragenda ahobera mama we, babaha ahantu ho kwicara baraganira. Keza abaza mama we, mama ko uje hano byagenze gute? Papa yaguhohoteye? Byagenze gute kubera icyo uje hano mama? Mama Keza yarebye Keza uburyo ahungabanye, uburyo ashaka kuba yamubaza buri kintu cyose. Afata Keza aramuhobera cyane. Aramubwira ati mwana wanjye nta kibazo na kimwe mfite. Keza aramubaza ngo mama wambwiye ikintu kikuzanye hano? Uje turi mu gihe cy'amashuri, ntabwo byari bisanzwe, wansuraga kuri visite, none uje mu gihe kitari icya visite, mama byagenze gute? Ubwo mama Keza yaramurebye,
amureba mu maso aribaza ati se Mana uno mwana ndamuhera hehe mubwira? Gusa Mana wowe wemeye yuko umpa ibi bintu byose uko biba, uhe n'umwana wanjye kubyakira. Ibyo byose nibyo yibwiraga mu mutima we. Keza abaza mama we nanone, mama ko utambwira ufite ikihe kibazo? Hari ikibazo bigeze bakugiraho? Papa yigeze aguhungabanya? Ubwo mama Keza yabwiye Keza ati Keza mwana wanjye nta kibazo mfite, nzanywe n'amahoro kandi nzanye n'ibyishimo. Ntago nzi ko biri bugushimishe ariko uko biri kose ugomba kubyakira mwana wanjye. Keza ubona ko agize ubwoba aramubaza ati mama ni ibiki? Mama Keza arangije aramubwira mu ijwi rituje ati mwana wanjye nabonye amahirwe nagiriwe neza yo kuba najya gukomereza amashuri yanjye muri Canada kandi haburaga umunsi umwe ngo ngende, numva ntashaka kugenda ntasezeye umukobwa wanjye w'igikundiro Keza. Keza akimubwira ayo magambo yararize cyane, yararize kwihangana biramunanira, yararize hahandi atangira gusepfura, nta n'iminota 5 ishize atangiye kurira. Byari agahinda, byari bibabaje, buri umwe wese wari kumva iyo nkuru yari kubabara. Mama Keza nawe yatangiye kuzenga amarira mu maso, ubona ko atishimiye inkuru abwiye umwana we kandi ubona ko atishimiye uburyo umwana we ameze muri ako kanya. Ubwo Keza byaramurenze biramurenga, ararira arapfukama hasi aravuga ati Mana kuki ibi bintu wemeye ko bimbaho? Kuki wemeye ko ngiye kubaho muri ubu buzima nyuma y'ubwo naciyemo butari bwiza butari bunyoroheye? Ni gute Mana ushobora kwemera yuko nkomeza kubaho muri ubu buzima bushaririye bubishye? Mama Keza yahagurukije umwana we amubwira ati mwana wanjye wikomeza kwiganyira, humura ubuzima buzaba bwiza wigira ikibazo. Keza arangije areba mama we mu gahinda kenshi, ishavu, ubona akababaye, aramubwira ngo mama urankunda koko? Nyuma y'ubuzima bwose twabanyemo, nyuma y'uko uzi yuko papa atanyemera, nyuma y'uko uzi ko utajya wumvikana na papa, nyuma y'ibyo byose ukaba uzi ko nta munezero uba mu rugo, nta gica, mama unsize mu maboko y'umwanzi koko? Mama we nawe yaraturitse ararira, ubona ko bibabaje, umwanya barimo ntabwo wari uboroheye nabo muri ako kanya. Keza arakomeza aramubwira ati mama urankunda koko? Kubera icyo ugiye kunsiga koko mama? Umushahara wahembwaga yego ntabwo wari mwinshi ariko nigaga, wabagaho, nta kibazo na kimwe dufite mama, nubwo ibibazo bitashira ariko nta kibazo twari dufite urebye. Mama Keza aramureba aramubwira ati mwana wanjye dukeneye ubundi bushobozi burenzeho kugira ngo dukomeze tubone uko twaba muri iyi si. Keza aramureba aramubwira ati n'ubundi nta wundi we mama, nta wundi wo guhagarika umwanzuro wifatiye. Mwambyaye mutankunze, mwambyaye ari intonganya, papa agize kuba atanyemera, mugize kuba mudakundana, buri munsi mwirirwa mushwana, mama sindabona igihe na kimwe mwagiranye ibihe byiza, sindabona memories yanyu nziza, sinzi uwo ndi we rero wo guhagarika izo ntumbero zawe wabonye cyangwa ibyo bintu byawe ushaka kugeraho. N'ubundi ntabwo mwaba mudakundana ngo muzakunde urubuto rwabavuyemo, ntabwo bishoboka mama, ntabwo wambwira ngo urubuto rwakuze mu rugo iwawe ntiwaruvomerera, ntiwarwereka urukundo ruhagije, umbwire ngo ntabwo witaye uko ruzaba rumeze niruzamuka rukuze. Mama ntabwo mbyumva, gusa nyine warakoze, uzagira urugendo rwiza. Keza yararize, yararize, uwo munsi yari yambaye ishapure, yafashe ku ishapure ye arangije arirukanka arigendera. Mama Keza yarabibonye abona yuko ntabwo yakiranuka n'umwana we bakiri ku ishuri. Yagiye muri discipline avugana n'ushinzwe discipline aramubwira ati bibaye byiza mwampera umwana agahushya azagaruka nyuma y'iminsi mikeya. Ubwo muri discipline barabyumvishe uri kumva ntabwo umubyeyi yaza gusaba umwana ngo bamumwime, baramumuhaye, Keza yatahanye na mama we.
batashye ntawe uvugisha undi, urugendo rwari rurerure pe! Rwari rurerure nta muntu uvugisha undi, buri wese ari kureba ku ruhande rwe. Mama Keza yajya areba Keza akavuga ati Mana wampereye umwana kumva ibi bintu koko, wampereye umwana kumva ibi bintu, umpaye amahirwe yo kujya kwiga, umpaye amahirwe yo kujya kwigarurira ubundi buzima, Mana mbabarira n'umwana wanjye abyumve, ntabwo nshaka kumubona ababaye bigeze aha ngaha. Ubwo mama Keza yahise afata Keza akaboko arambwira ati mwana wanjye wagerageje kunyumva kibondo. Keza aramureba arambwira ati mama wituma mbabara kurushaho ahubwo, ndeka ahubwo utekereze uko urugendo rwawe ruzagenda ejo, n'ubundi ntacyo nahindura kuri ibyo ngibyo. Mama Keza yabuze icyo yarenzaho arangije aratuza. Keza nawe aratuza barataha. Bageze mu rugo ubona ko abantu bishimiye urugendo rw'umukobwa wabo. Ahanini umuryango w'umukobwa niwo bari bishimiye urugendo rw'umwana wabo. Ubona baje no kumufasha kwitunganya, ubona byose bimeze neza, bwari buke mu gitondo agenda. Ubwo ngubwo barakomeje bararebana, barakora ibintu byose ubona ko bitaye kuri ibyo, ariko Keza yajya areba mama we, amarira akazenga mu maso, agahinda kakamwica, kandi akanabona ntabwo amwitayeho ahubwo yishimiye urugendo agiye kwigenderamo. Wabonaga yishimiye urugendo agiye kujyamo ubona ko atitaye ku mwana we. Keza yaragiye areba ahantu papa we yari ari. Papa we nta kintu byari bimubwiye kuba kuba umugore we yari agiye kugenda, nta na kimwe, nta na kimwe. Keza yararebaga akabona mama we ntabwo papa we ntacyo bimubwiye kuba mama we agiye kugenda. Yaragiye aragenda apfukama iruhande rwa papa we arambwira ati papa bite? Papa we yaramusubije ati ndagira ngo nkumenyeshe yuko nyoko asohoka muri iki gipangu nawe ugenda amujyanye. Ibyo mvuze nizere ko byumvikanye, uri kumva? Keza yarapfukamye arambwira ati papa, mu gihe akivuga ijambo papa bahise bamukubita, arambwira ati ntago ndi so, nta soni, igihe nakubwiriye ko ntari so ntabwo ushaka kunyumva. Nyoko sinzi iyo yakuraruye, umuryango wabo uraza ukunterekaho, banshyiraho igitutu cyo gufata mama wawe. None uri kuza umbwira ngo papa, njye ntuzongere kunyita papa n'undi munsi, ntuzongere. Ubwo Keza yarababaye arababara arambwira ati ndakwinginze basi umpe amahirwe tuzabane, kabone nubwo nasigara nkukorera imirimo yose, nkakora buri kimwe cyose, ariko basi uzandeke tubane. Papa Keza yaramurebye, yamuriye umugeri mwiza amujugunya nk'iyo hirya mu biziba. Arahaguruka aramusanganira arambwira ati wa kinyendaro we, n'undi munsi ntuzongere gutekereza ko ndi so, kandi ntuzongere kumva ko nakugirira impuhwe, nta na zimwe, ntabwo uri umwana wanjye. Singukunda n'umunsi n'umwe wavutse ntagukeneye, sinibaza n'impamvu ukiri hano. Keza yarahagurutse n'agahinda kenshi, arangije areba papa we, arangije aramubwira ati urakoze papa. Keza yaramanutse mu gipangu cy'iwabo, bari bafite jardin imbere y'inzu yabo ahagana kuri salo, aho bahagararaga bakitegereza view ya Kigali yose, hari hameze neza pe! Ubwo ngubwo abantu bose bari bahugiye mu kureba mama Keza, bamwifuriza safe journey, bamwifuriza ibihe byiza, azagende yiyiteho, abandi bishimye, bose bari bahugiye muri ibyo bari mu nzu. Kuri salo nta muntu n'umwe wari uhari. Keza yaragiye arahahagarara areba view ya Kigali. Keza yahoraga afite ishapure ku kuboko kwe, arangije ayifataho, arangije aravuga ati Mana murengezi wanjye, ndakwizera buri munsi, hari impamvu navutse, hari impamvu ndi kuri ino si. Ndakwinginze mama aransize, n'uwo nita ngo ni papa nawe ntago anyemera, ntabwo nzi uburyo ngiye gusigaramo, ariko ndakwinginze uzampe ubushobozi bwo kubibamo, uzampe imbaraga zo kwihangana, kandi uzakomeze unkomeze nkomeze nibere umukristo,
kuko nicyo kimfasha buri gihe. Ubwo Keza yicaye hasi muri ya jaride ararira cyane, ararira byamurenze, ubona kwiyakira byamunaniye. Yasinziriye hahandi ariko ubona ko byamurenze nawe, byamurenze. Mu by'ukuri umuryango wo kwa Keza ntago wari ukennye pe, wari umuryango wifashije. Papa we yari umukire, yari umukire uhambaye, yari umukire wa wundi ufite amakampani ahambaye, ubona ko ntacyo babuze iwabo. Na mama we ntago yari afite akazi kabi, bari bafite ubukungu buhagije. Uretse ko abantu kuri iyi si bifuza ibya mirenge, bigatuma hari ibintu bimwe na bimwe bipfa. Ariko mu by'ukuri kwa Keza nta kibazo na kimwe bari bafite. Ubwo tugarukemo imbere, mama Keza yararebye ahantu hose abona ntari kubona Keza, yibaza ahantu Keza ari biramucanga. Gusa yarasohotse hanze areba ahitegeye abona umugabo we yicaye ahantu ari kunywa, yiteretse akawayini imbere ye, afite n'ikirahure imbere ye. Yaragiye aramwegera ngo mugabo mwiza, umugabo we aramureba aramubwira ati nta na rimwe nigeze mba umugabo wawe, kuba uri hano ni ku gahato k'ababyeyi bawe n'umuryango wawe, ngo kugira ngo utazasebera mu maso ya rubanda. Ntago njye ndi umugabo wawe, kiriya kinyendaro ngo ni Keza, ntago nzi iyo wagikuye, sinzi se, sinibaza n'impamvu mukiri hano mu rugo rwanjye. Buri gihe iyo mbabonye mera nkaho ndwaye kanseri itazigera ikira, kuko mumeze nka kanseri mundi mu mubiri. Sinibaza ngo nzabona uburyo ryari ngo kugira ngo mbikure mu buzima bwanjye. Muri mu bantu badatuma ntera imbere mu mutwe wanjye. Mama Keza yarapfukamye aramubwira ati igihe nakubwire ko uriya mwana ari uwawe kubera icyo udashaka kubyemera. Yaramukubise aramubwira ati n'undi munsi ndabizi ko uriya mwana atari uwanjye, ahubwo ari uko bashatse kumungerekaho ngo ni uko twakundanaga. Ariko rwose Mana Nyagasani, ngo burya ngo nyir'ibyago ngo imbwa ziramwonera. Nari nyir'ibyago pe, ni ukuri, kuko ibintu mwankoreye nta handi biba. Mwanyiciye viziyo, mwanyiciye ubuzima bwanjye. Gusa ngo ndagira ngo nkumenyeshe yuko urasohoka muri uru rugo, urarusohokamo usohokanye n'umwana wawe. Ese buriya tumwite umwana ra? Cyangwa tumwite ikinyendaro? Kuko ntabana na se? Ntabana na se pe. Mama we yarapfukamye aramubwira ati papa Keza, uzajya untuka uko wishakiye, uzajya unkora icyo wishakiye, untuke uko wumva ubishaka, ukore unkubite, ariko ntuzigere wita Keza ngo ni ikinyendaro. Keza ni umwana wawe, ni amaraso yawe, ni buri kimwe cyawe cyose. Ariko ntuzigere ubwira Keza nabi. Papa Keza yarahagurutse n'umujinya mwinshi, afata ikirahure arakimena. Arangije aramubwira ati nakuryamisha muri ibi birahure bijanjaguriye hano, ukamenya uburyo ki uri bubabaremo, aribwo buryo ndi kubabaremo munzengereje. Gusa ndizera yuko ibyo navuze byumvikanye. Urasohoka hano, urahasohoka usohokanye na ruriya rwana rwawe ntazi. Ugenda urujyanye, ntabwo njye mbashaka hano. Ngo gusa hashimwe Imana ikunjyanye, kuko ntabwo nari nkukeneye mu buzima bwanjye, ntabwo nari nkukeneye rwose pe. Ubwo mama Keza yarababaye, yararize abura uko abigenza, ubona ko bimurenze. Buri gihe muri urwo rugo iyo habaga intonganya kenshi, buri wese yaragendaga agahagarara akareba view y'umujyi, umuyaga ukamukubitamo gakeya agasa nk'usubiza ubwenge ku gihe. Yagiye gufata akayaga ngo aruhuke, atuze muri we, ntiyereke rubanda cyangwa ntiyereke abandi bose ko mu rugo rwabayeho nabi, ubundi agaruke asabane n'abandi. Ubwo yarakumanukiye, ageze hepfo abona umuntu uryamye muri jardin, arebye neza asanga ni Keza. Ararira arapfukama ati Keza kuki wihebye mwana wanjye? Ngiye gushaka ubuzima bwiza, ntabwo nzagenda ngo mpereyo, nzagenda ngaruke mwana wanjye, kandi nzagarukana byinshi byiza
bizagushimisha kurushaho. Ubwo yaramuteruye mu mbaraga nke ze yifitiye, amujyana mu cyumba, aramuryamisha, amuryama iruhande, aramubwira ati Keza mwana wanjye ndagukunda, ngukunda nk'umwana wanjye umwe w'ikinege, sinigeze nifuza kubyara abandi bana kuko sinari kubabyarana n'uno mugabo, uno mugabo ntashobotse, ntabwo nzi ko abona ari kuzabyara, byari kuzagenda gute, gusa nahisemo kugumana wowe kuko uri umugisha kuri njyewe, basi mbanze nkurere wegere hejuru. Keza mwana wanjye ndagukunda, nubwo ngiye ariko humura nzagaruka kugusura. Byari agahinda gakomeye cyane. Keza ntabwo yari asinziriye, yahise aturika ararira, arangije abwira mama we ati mama urambabaje, ntabwo nzigera nkubabarira. Ubwo mama Keza yahise abyuka aragenda, na Keza arigendera. Bucya mu gitondo baramusezera, mama Keza aragenda, na Keza arasigara. Ubwo Keza yarasigaye mu rugo, byari agahinda, yasigaye ari kurira, mama ntabwo wansiga, mama ntabwo wansiga.